Bya bintu yabyemeye. Sha, ndumva mufitanye amabanga menshi, ariko ngewe numvaga twabikora tukajya mu buyobozi se. Nasha, nanjye niko nakabyifuje, ariko mfite ubwoba ko yanyicira umwana, Nasha, kandi aricyo kintu nahoze ntinya kuva kera. Nasha, waba uzi ibyo naciyemo kubera umwana wanjye? Nasha, ntabwo nibaze kuba umwana wanjye adahari. Nasha, ntacyo nakora ariko umwana wanjye akaba. Ninjye mama we, ninjye papa we, ninjye muryango ufite. Nakora igishoboka cyose si hamwe no gusenga ariko umwana biragenda wanjye neza. akabaho. Ko basubirira si inyuma, ibintu byose biraza kugenda neza. Mbese reka twiringire Imana, sibyo? Imana iri ku ruhande rwawe, si biraza kugenda neza. Hari n'igihe n'ibyo byose ari bari kugusaba biraza kuba imfabusa, umwana akazana amahoro, ariko natwe tubishyiremo uruhare rukomeye. Kandi Mana yanjye, ntabwo byoroshye. Nakoze ikosa umunsi umwe nanga guha umwana se, wasanga se yari kumwitaho. Erese none se wari kumuha se ni umubyeyi uwatabashije kwita ku mwana wawe, nawe yari kwita ku mwana wenyine. Ibyo wibyicuza, Imana iteza ikibazo ifite igisubizo. Katwiringire kandi natwe duhaguruke, sibyo? Ndi kwishinja amakosa, ibintu byose nicyo babishyizemo. Baranyinginze ngo mbahe umwana, ndinangira, none umwana wanjye ako kanya sinzi ahantu ari. Namaze kuba umubyeyi gito, ibintu nahoze nifuza ntabwo nahoze mbyifuza. Wicika intege isi. Ahubwo dutekereze cyane, tuvuge ngo Kamarade ni muntu ki? Kamarade ashobora kuba afite ikindi kintu atwihishemo inyuma. Ese Fabi, ko Ibibazo kuza kwihindura umukozi, ibyo bivaho. Reba uburyo aza kudutera ubwoba ngaho, yaragukonyoye, burira inzu, bagira ibiki n'ibiki. Kamarade ubona ari umuntu usanzwe? Ahubwo se Fabi, ko ari wajya kuganira na mama kera? Ntabwo wenda yaba yarakubwiye ko hari ibintu bagenderagamo, wenda ku buryo turimo turabizira? Ari njyewe cyane cyane urimo uragenda ubizira. Ikibazo kimwe kiravuka, umva kijya kurangira ibindi bitatu byashibutse, nabitema hakaza bitandatu. Nta Buri munsi, buri munsi, buri munsi. Kanamba, Bigira reka gute? nkubwire, ntihakajye ibibazo bivuka ngo utangire kugereka ibindi. Nta bindi bagenderagamo. Tuyobewe ko turi abanyabyaha? Ariko uyobewe ibyo dukora? Reka rimwe na rimwe tujye tunareba, reka twakoze byinshi bibi. Ariko se hari ubwo, reka ngo ibyo byose twabikora ari uko bigenze gute? Ari uko badushotoye, Fabi? None ko twicarira hano, najya kubona nkabona ibyo byose biraje, noneho nicare gutya gusa. None se nyine ikibazo iyo kije ugomba kuza ukarwana nacyo. Reba nk'uriya mugore twafungiye muri kiriya cyumba, tugomba kumuhana, noneho akatubwira buri kimwe cyose, uburyo Kamarade ni muntu ki, ni igiki, noneho tumenye n'ibyo turi kurwana nabyo, kuko twebwe turi kurwana tutazi umwanzi wacu ngo ninde. Umwanzi wacu ni Kamarade, umwanzi wacu ni Emili, umwanzi wacu noneho ndimo ndareba uyu mwana wanjye Anita ndi kubwira. Uwiteka, uri Imana yanjye, umpa guhumeka buri gitondo, umpa amahoro mu mutima, umpa urukundo rutagira akagero. Nawe isi nyogoyogoza, nawe imisozi yimuka, nzakomeza gukomera kuko uri hejuru y'ibyo byose. Uwiteka, ndagushima, ndagushima kubw'urukundo rwawe rutarangira. Ndagushima, ndagushima kubw'ineza yawe itagereranywa. Wankuye mu mwijima unshyira mu mucyo, wankuye mu rupfu unshyira mu bugingo. Ndakuririmbira, Uwiteka wanjye, uri Imana nzima itagihinduka. Wambereye inshuti itaginanirwa mu gihe abandi bose banibagiranye. Wambereye se w'impuhwe, wambereye umutwaro wanjye utwara. Nabonye ikiganza cyawe ku rugamba, nabonye urukundo rwawe mu marira, nabonye imbaraga zawe mu ntege nke, maze ncuranga ngo isi yumve. Uwiteka, ndagushima, ndagushima. zanjye. Ndagushima Mwami wanjye, uri Imana yo gukiranuka. Iyo umuyaga uhuha cyane, ijwi ryawe rirankomeza. Siko ntazigera mva ku nkomoko, kuko uri igitare cy'ubugingo bwanjye. Imyaka yose y'ubuzima bwanjye nzayikoresha ndirimbira izina ryawe, kuko nta kindi cy'agaciro mfite uretse kumenya no gukunda wowe wenyine. Uwiteka, ndagushima, ndagushima kubw'ubugingo unyuhaye. Ndagushima, ndagushima kubw'imigisha yawe idashira. Uri Imana yo kurokora, uri Imana yo gukiza, uri Imana yo guhoza, uri Imana yo guha amahoro. Mwami, ishimwe ryawe rizahoraho kuva mu ntangiriro kugeza iteka ryose. Uwiteka, ni wowe mwiza wanjye, ndagushima iteka ryose, amen. Iyo nibutse aho narindi mu mwijima w'icyaha n'agahinda, nkaheba icyizere cy'ejo, ariko Uwiteka arambona. Yarankijije, arampagurutsa, ankwambika ikanzu y'umucyo, ashira mu rugo rwe w'amahoro. None ndaririmba ngo isi yumve ibyo Uwiteka yankoreye. Nta wundi wabinkorera, urukundo rwe rwarandenze, washyize ahirengeye. Nzamusingiza iminsi yose, nzavuga imirimo ye itangaje, kuko Uwiteka niwe Mana yanjye itazigera indekeraho. Nabonye amaboko yandamira mu gihe nari mu byago bikomeye. Yampaye imbaraga zo guhagarara, yanyujuje amahoro mu mutima. Ubu ndirimba nishimye, nta kintu cyatandukanya nawe. Niyo isi inyiciraho urwo, nzaguma kuri we wenyine. Ibyo Uwiteka yankoreye biraruta ibyo abantu bakora. Yampaye umunezero udashira n'ubuzima bushya bwo mu mwuka. Nzamusingiza iminsi yose, nzavuga imirimo ye itangaje, kuko Uwiteka ari uwanjye, nzamukorera iteka ryose. Nabonye urukundo rwe mu marira, nabonye imbabazi ze mu makosa, nabonye imbuto z'ubuntu bwe zikura mu butaka bw'ukwizera. Yanyigishije kubabarira, yanyigishije gukunda abandi, yanyigishije kuguma mu nzira ye no kumutegereza mu bugingo. Ibyo Uwiteka yankoreye nzabivuga iteka ryose, nzabiririmbira mu gitondo no mu gicuku cy'ijoro, kuko ari we Mana ikiza, Mana idahinduka, Mana y'urukundo. Mwami wanjye, ndagushima, kuko ibyo wankoreye biruta byose. Uwiteka, uri Imana yanjye, mpa guhumeka buri gitondo, mpa amahoro mu mutima, umpa urukundo rutagira akagero. Nawe isi inyuguyogoza, nawe imisozi yimuka, zakomeza gukomera kuko uri hejuru y'ibyo byose. Uwiteka, ndagushima, ndagushima kubw'urukundo rwawe rutarangira. Ndagushima, ndagushima kubw'ineza yawe itagereranywa, wankuye mu mwijima unshyira mu mucyo, wankuye mu rupfu unshyira mu bugingo. Ndakuririmbira, Witeka wanjye, uri. Imana nzima itajya ihinduka, wambereye inshuti itajya inanirwa mu gihe abandi bose banyibagiranye. Wambereye se w'impuhwe, wambereye umutwaro wanjye utwara. Nabonye ikiganza cyawe ku rugamba, nabonye urukundo rwawe mu marira, nabonye imbaraga zawe mu ntege nke, maze ncuranga ngo isi yumve. Uwiteka, ndagushima, ndagushima kubw'urukundo rwawe rutarangira. Ndagushima, ndagushima kubw'ubuntu bwawe ntagereranya. Wambereye indirimbo mu mwijima, wambereye umucyo mu nzira zanjye. Ndagushima, Mwami wanjye, uri Imana yo gukiranuka. Niyo umuyaga uhuha cyane, ijwi ryawe rirankomeza. Siko ntazigera mva ku nkomoko, kuko uri igitare cy'ubugingo bwanjye. Imyaka yose y'ubuzima bwanjye nzayikoresha ndirimbira izina ryawe, kuko nta kindi cy'agaciro mfite uretse kumenya no gukunda wowe wenyine. Uwiteka, ndagushima, ndagushima kubw'ubugingo unyuhaye. Ndagushima, ndagushima kubw'imigisha yawe idashira. Uri Imana yo kurokora, uri Imana yo gukiza, uri Imana yo guhoza, uri Imana yo guha amahoro. Mwami, ishimwe ryawe rizahoraho kuva mu ntangiriro kugeza iteka ryose. Uwiteka, ni wowe mwiza wanjye, ndagushima iteka ryose. Amen. Iyo nibutse mwari mu mwijima w'icyaha agahinda gaheba icyizere cy'ejo, ariko Uwiteka arambona. Yarankikije, arampagurutsa, ankwambika ikanzu y'umuco, anshyira mu rugo rwe rw'amahoro. None ndaririmba ngo isi yumve ibyo Uwiteka yankoreye, nta wundi wabinkorera. Urukundo rwe rwarandenze, rwanshyize ahirengeye. Nzamusingiza iminsi yose, nzavuga imirimo ye itangaje, kuko Uwiteka niwe Mana yanjye itazigera indekeraho. Nabonye amaboko yandamira mu gihe nari mu byago bikomeye, yampaye imbaraga zo guhagarara, yanyujuje amahoro mu mutima. Ubu ndirimba nishimye, nta kintu cyantandukanya nawe. Niyo isi inyicira urwo, nzaguma kuri wewe nyine. Ibyo Uwiteka yankoreye, nta wundi wabinkorera. Urukundo rwe rwarandenze, wanshyize ahirengeye. Nzamusingiza iminsi yose, nzavuga imirimo itangaje, kuko Uwiteka niwe mpange itazigera indekeraho. Nabonye amaboko yandamira mu gihe nari mu byago bikomeye, yampaye imbaraga zo guhagarara, yanyujuje amahoro mu mutima. Ubu ndirimba nishimye, nta kintu cyantandukanya nawe. Niyo isi inyicira urwo, nzaguma kuri we wenyine, wenyine. Ibyo Uwiteka yankoreye biraruta ibyo abantu bakora, yampaye umunezero udashira n'ubuzima busha bwo mu mwuka. Nzamusingiza iminsi yose, nzavuga imirimo ye itangaje, kuko Uwiteka ari uwa. wanjye, nzamukorera iteka ryose. Nabonye urukundo rwe mu marira, nabonye imbabazi ze mu makosa, nabonye imbuto z'ubuntu bwe zikura mu butaka bw'ukwizera. Yanyigishije kubabarira, yanyigishije gukunda abandi, yanyigishije kuguma mu nzira ye no kumutegereza mu bugingo. Ibyo Uwiteka yankoreye nzabivuga iteka ryose, nzabiririmbira mu gitondo no mu gicuku cy'ijoro, kuko ari we Mana ikiza, Mana idahinduka, Mana y'urukundo. Mwami wanjye, ndagushima kuko ibyo wankoreye biruta byose.